umukinnyi ari Yusuwa ne bamuguriye indege ngo bamuguriye imodoka bitiza umugi nyine oya undi hari byo bavuga mu kipe y'amagane hari byo bavuga mu kipe nka aperi urumva ukagira ngo arabajejo mundu ubona basigaye bakabya kurusha iki urumva burya rero umuntu yakivuka mu kintu araza akagishesereza akagira ngo kiraye ariko kivutse uwo munsi kandi gisangwe kiriho rero ndaza mutangaza uyu mukinnyi arakomeye bashaka kubimuha ibyo byose kubimuhana ikimwe abere futubo krebe akazi kazayikorera nakahe zugukina se umukinnyi w'umupira w'amaguru imodoka ikuvanye kuri aparitoma ya bisi sibyo ikujyanye ishyorongi ukarangiza imyitozo ukagaruka w'ishyorongi ukagaruka mu rugo ushaka gutembera uzagura iyawe ariko umuntu ashobora kuba ibyo urabisaba none se ko umutoza asabisa ntabwiye ngo nyine bishobora kuba muri kontara ye ndabyemeye nyine ntabwiye ngo bishobora kuba muri kontara ye bamutangaza bamenyere twa tundi tw'abanyarwanda rero ngo tujya gusa rero ntitwagenda twambaye ndabyemera ndabyemera ariko se buri mukinnyi wese apele nabisaba wese bazamugura imodoka nk'ibitewe n'uko bazaba bamuha udashoboye ubishyorongi nyine oya hano ntabwo ubishyorongi aparitoma ari gukodeshereza muri ibi bintu by'umupira iyo wiyemeje kuba gushaka abakinnyi bakomeye nyine bakomeye baraguhenda hari n'abakubwira bati ngewe ibyo bintu byanyu byo kugenda muri iniforume kugenda musururu mu moja hari niko babivuga niyo n'abanga kugenda muri iyo bisi niko babivuga bati ngewe iyo bisi mu gisirikare nijya kuzenguruka abantu bafata kwa ujumura nijya kuzenguruka abantu bafata ngewe sinzagenda ibyo byanyu oya ngewe oya mukinnyi ukomeye ashobora ko egisije ko namuhagira ibyo egisije polisi ntabwo tujye tuyireba tugaseka urumva ibyo byo byabaho ariko jyewe nzi ko icyo yitezweho nibyo azakora mu kibuga ibyo nibyo ku ruhande byakunda bitakunda nanone nkongera nibaza ese niba bisabye ari umudefanseri umwataka aho yasaba iki ntihaze umwataka burya icyataka cyo kiba kiri kujya kuko uwitwa Lionel aperi iravuga ko idakennye ubungubu uwitwa Lionel sempure yaraje ibyo byose barabimuha ariko Alex aramubwira ati uwo musatsi wawe ntabwo ujya ukina muri aperi ndimo aranga aperi ya rishari karasara nabonye iby'imisatsi ntacyo ariko hari uwavuze ati ngewe uwo musatsi wanjye nanjye si mukuru ubyambo ntabwo uzi ko ahise amwiruka yarabaye ati nanjye si mukuru harya wa wundi ntuza kabandaro nawe siko byagenze nawe yamubwiye ati ibyo bintu bidedera simbishaka iwanjye mu kigo kabandaro uramukandira yavuze ati ibidede igihe nakuraho yari atarabishyiramo cyane byari birebire ariko ufite inyo rero ibyo bikinnye aperi ikipe yajyaga guhura nabyo ikavuga ati noneho biranye wagira imana kikaba nka kimwe ku busa cyangwa ukaryama mu izamu cyangwa ukaryamamo umukanganya ariko rero nyine warabivuze utuku iri kurambagiza ari bizanye niba yazanye umwe mu bakinnyi beza muri senegare ikomeje icyo tukibaza ku batakaraza abahe ari abakinnyi ari abaforomasi bari kibanda twavugaga bakaza abande bose nubwo impamvu uwo bagomba kugana ni wa wundi nimba ari cyangwa se yakombo wene baraza vuba ariko uwo bagakwira no kumukubita n'inkoni ariko impungenge zanjye zikagira zitya aba bakinnyi nibamara kuza kuko banyarwanda nabo ndabazi muri ibi by'imipira aperi byanze ku nzira irabivuga iyo bitabaye iyo batawuhamye mfite ubwoba ko aperi izongera igasubira muri bakanyarwanda amafaranga nk'aya ngaya yagiye kumva ngo umuntu bamuhaye 100,000 n'undi bamuhaye 200,000 hanyuma ntibagere muri ayo matsinda ya kampu champiyonizi ligue ntibashake n'izindi nazaba nk'iya basiketi bamuhaye nka data bayigira nk'iya basiketi ndakurahiye basiketi zari bayisenyaye ntihari niri mu gutsinda amajana niri mu gutsinda amajana barahari gusa nyine ikintu gihari roni dasi ni uko abakinnyi bo yarabarambagije uko ibona yasanze isoko rimeze sibyo nubwo umwaka ushize yabonye riratandukanye niyo mpamvu nayo ubona muri tageti yayo hari umuntu wayirangiye cama iravuga iraseka iravuga ati reka umuntu ushaje baravuze ati arashaje twamusubiza ku isoko akagurwa nanditse aperi yanze cama yaramwanze urashaka viyuzi ni ukuvuga ngo nayo iri gushaka gucuruza se nyine iravuga ati uguze umukinnyi wa 22 akitwara neza uve umusubiza ku isoko oya ntabwo yakwanga cama kandi ishaka no gusohoka oya hari igihe uvanga kompetisiyo n'ubucuruzi ngiye kukubwira abatoza kombine ya aperi abatoza sibyo bose hamwe baratwara 75,000 by'amayero nka data byo mushahara n'umushahara bose nka ba videwo harimo abahembwa 6 harimo abahembwa 7 oya ayo make uravuga make hera ku mutoza mukuru
utware oya ariko icyo nemera yuri muri competition ushobora gushaka abakinnyi azacaka ibikombe ugashaka nabakinnyi ubundi mutoza nge mu bintu narebaga oya chama ariko wumureke chama na niye Simba ntabwo aperi ya mubasha oya niba bajya guhema mu mutoza ibihumbi bingahe ba umutoza umukinnyi n'ujya ujyana ikipe cyakoze uriya w'umwataka navuze niba muzana na nubu sindisubiraho akamuzana Traore na nubu sindisubiraho uko turangije ikiganiro ujye uhamagara muto rajya ni mutoni ni minyone minyone ubaze ati minyone cyabarara irahe ya Simba naho nzanjya nayo oya njyaho nkwemereye naho ngaho niho nzishyura shima wishiki nzafata bonoma ujye gukeka gura cyane cyabarara neseho salade ntihari naho nzagiye hari cyangwa bagukacyayi karahari cyangwa bagupfurike cyamise ya myiza wambwa ni nkuko numvise bakwise ujye nzajya ngishura njuti wajya ni wa muneje gusa nyine njyo ngumbira ngo APR ku isoko yagiyemo yajyanye amafaranga nago yajyanye ibintu bigaragara yego ejo manager bigaragara nyine bya bindi by'ubushize yari atwaye ibyuma 300 by'amadolari eh 300 by'amadolari bishobora kuguramo abakinnyi babiri noneho ubu niko niyo ntekere nizo ntekere za APR ariko aho yababona da ibyuma 300 ku bakinnyi babiri yababona yababona beza rwose urumva akaba ku isoko ikipe ejo abakinnyi barahenze ejo umudefense rajya muri package hafi igwa mu bihumbi ijana arahenze ariye none yanaze kumirwa ukavuga uti wa kigabuwe ibihumbi ijana ukegarura yunusu haka abakinnyi b'abanyarwanda nabo birabasaba gukora baze kuba uhembwa nk'ibihumbi 900 uri kumwe n'ikigabo gihembwa miliyoni 600 ariko byo ni ibisanzwe buri wese adiringa ibyo se wowe wabitangije kandi koko oya APR yabizamuye n'abanyarwanda iravuga iti wakoze neza rajya yabwa agaragara oya uzajya ukora neza n'undi nawe azajya aryo kerema se ubusi wo mu nyarwanda ugiye gucakira menshi ariko nabashaka abajake barahe ariko se koko mutangaza aya mafaranga aragenda utayariye koko nawe se ngende manager reka nawe ni wabura karimu ko karimu seka wana harura icyo runge aha na chairman we na chairman we yumva amatangazo uravuga uti rero ku munsi w'ejo rero ngo intwaro eshatu ziragera i Kigali batatu icyarimwe package bavuye he rero ni muri babandi watondoye he barimo yegari ntabwo nshaka kubwira ngo urutonde nanjye nefu telefone yanjye ari informasi baragenda fositone nabaye ariko benshi nabaye eritiye eritiye ntibagire mbwira nk'igihugu reka nanjye ndabavize mesaje zawe sinzi nta mwataka w'umunyanigeriya naguhaye arya witwa ndetse ni muri lemo ntabwo ari nungu ndumva ni lemo sitazi gutyo waho ndetse waho ndetse twarebye tukabura ibitego oya hari uwo warebye urashimira avuga ati bamukanzeho bazana ariko wazanye mbawo matopusikora waho 17 undi mu mbawo umusore kigisore cyangwa kirashaje imyaka ngo ni imyaka 20 bagitereka ifoto urebe ukuntu kimeze baherutse gukora inkuru bakibeshyaho bashyiraho mbawo umuyu nguyu wo mu Rwanda nk'aba bandi ba Jonathan Duara za kwabo wamaye bose mbafite abitwa ngo ba Taura Teofile ura urumva bitwa ba Daniel Rani komeza uzamuke ni abakera rigana abakera nibo batangiye kuza banza urebe ko wabona guherera mu defense John Ochieng aryo wamushyize muyi n'uwareyo yamushyize muri reyo oya John Ochieng yabanje iyo ni ah ni APR kina muri Zesco umunyakenya mukaseri na reyo waramutubwiye ariko reyo nakubwiye ko ari ntuza ari wambarangiye reyo ikaze minota irabuka harya ahubwo wasa ni we Paul Lawrence nakubwiye ko ari wambarangiye ariko bakoje inota zabo arabuka APR iracyari yose iracyari yo gusa nyine APR nakubwiye kuri umwanya yiporopoza abakinnyi batatu ubwo undi watubwiye si Uche Collins ntabwo se suwera 23 yo muri Nigeria Uche Collins reba ko ari we Uche Collins bamwita Uche akaba akina hari undi unabona waduha akinira Enyimba ufite imyaka 23 hari undi wa Lemo Stars ubona wowe ni uwa polisi twaguhaye yatubwira ko aje muri polisi byaranze se ariko polisi nayo ngo cyategereje n'amashami yabivuze ko agitegereje nubwo bategereje no kubananza bakareba Elijah kuko cyagiye bari babigiyeho bazibona ko Elijah ashobora kujya muri APR igihe bavuga ko ashobora kubona ubwenegihugu reba ko hari ikindi kinyanigeriya wenda ubona kiki
gabo cyicyataka nyine hari kindi abahaye cyare monsters ariko sina izina ndimo ndarishaka unandika wa umwana wari wa inyimba uwo inyimba no ngo uwo nuzavuze 23 ahubwo bazaza ku munsi wejo reka wenda tubategereze turebe bazaza kuba byutubwira benshi ariko haraza umunyanijeri harimo umunyanijeri harimo nabanyagana kuko wa muntu ni hari urumva manager se no yibere manager n'iyo bice yibereyemo agwahora yo ariko hari ikipe gifite amafaranga ariko uziko Senegal ku makuru mfite ntihagiyeyo vice chairman hari ibyo akanagiyeyo na manager urango vice chairman cyaje bwa mbere mu gihe kwa kane amafaranga ariho nida uyu mukinnyi bamuganirije inshuro ebyiri si we wenyine na uriya wagiye urumva abantu bamutumye yaperi siriya sa muntu rero nida tutangiye kuvuga ibyo bya transfer ubuka nakubwiye ko vice chairman yagiye hanze mu gihugu cya Senegal na Mali sinabikubwiyeho icyo gihe yaragiye arambagizamo uyu mudefanseri n'uriya wundi nakubwiye witwa so Mamadou So urumva arambagizamo n'uriya wundi wagiye muri Erira ari mu nimero 8 yari yashimye ashobora gukina na nimero 10 wagiye muri Erira uwo rero yitera vice chairman yavuyeyo araza atanga doneze zose noneho uyu wundi yagendaga agiye kubareba bagiye gukora finishing yo kuganira uriya baraganiriye arambwa ati hari ikipe mu Rwanda aperi turakwifuza ni njyewe vice president n'ibice byose ariko none arambwa ati hari nini numwa ya scouting yacu nayo izaza igihe nanoneho bavuganye ariwe none barimo gukora cordone zose uyu rero muri kiriya bihugu arava mu gihugu ajya mu kindi Leonidas niba bavuye muri Senegal bamaze kohereza uyu arajya mu kindi Leonidas aribaza ati zakina nande urumva izakinira hano mu Rwanda se zakiniye mu Rwanda si ku butaka bw'u Rwanda zakina champion y'u Rwanda cyangwa hari indi champion zakina champion y'u Rwanda ikintu nizi za gasogi na za gorira na za kiyo zose na za kigali na za magazi na za sani zose kuko nakubwiye warambwira ati aya mafaranga y'amatike ni barimo kuyangiriza hakubwira ariko se kuba yafite reka bayategeshe bareke kuzahendwa nk'ubushize nshizwe baguze ibikasi sibikatsi aya ntago ari ibikatsi barabona bari bashinga niyo bari bafite nyine ubwo ikipe yari itaratangira kurekura amafaranga yaguze aba amakipe atashakaga igisigaye rero ni dasirata ni ukureba scouting bakoze n'abakinnyi bazanye bari ku rwego rwiza rwajya ku rwego mpuzamahanga kuko shampiyona y'u Rwanda n'ubundi na kanyarwanda yayitwa n'umutoza reka nawe nyine bikari n'umutoza kuko umutoza w'abanyaserebiya shampiyona y'u Rwanda yo ntibigombera umukinnyi ukomeye kuri aperi kuba ariwe uri kwikinira nuko nyine ni izina aperi riyitwara aperi izina ryayo rirayisundira gusunika niba uri umukinnyi urinde na Arsenal yatsindamo ibitego n'ubuyobozi bukagufasha ukaba n'imibereho ya n'andi makipe iri gukina nayo akayifasha urumva yego ubwo rero uyu vice president hari ibyo yavuyemo hari naho yagiye muri Ghana aho ngaho ubu ngubu ari naho nigeze kubikubwira ko yagiye muri Ghana ubu naho hari abo yamaze kubonana nabo nawe uyu nguyu yagezeyo kugira ngo bakore closed nyine ibyo bamaze kuganira ahita yohereza abayobozi ako kanya bicaranye n'umukinnyi uba aperi agenda Leonidas muri salo y'umukinnyi bakicarana bakaganira uyu nguyu yagiye guhindura ibintu bya Sudani yawabonye mu kinyamakuru ari uko abona ko ofre ape na famiye ye ikimubwira ati nyamara wakwigire mu Rwanda reka ibyo bya Sudani iyo kipi itafite aho ikinira izavuga ko izakina shampiyona muri Tanzania sibyo ikazakinira hehe shampiyona z'igihugu cy'u Sudani, Sudani. Niho bazakinira akenshi yari imaze iminsi ikumbitse he ikumbitse muri Libya ari ikora imyitozo ahubwo se Sudani yepfo yigira ikibuga cyaje batashije ubundi kiremewe stade yabiremewe ubundi FIFA yatashe bafite naga stade keza cyane aho kabereho match ejo bundi ya Sudani zombi nako bavuguruye oya barakagize keza cyane faragatashe karanaryoshya aho ugashyiriraho abantu bakarebe stade keza cyane sa kanze mateke we ubwo rero ibyo niyo nkubwira APR scouting yayo nyine ubwira cyakomeje ubonye ko umunywanyi mwoye ne daje yabo APR ashobora kuba yifuza sinakubwiye ko atashaka kurenza 27 28 oya ndi kuvuga muri rusange APR ashobora kuzaba afite squad iri nka 24 nine n'itanu jamukura we uraguwe Rayon Sports we batarajya mu kibuga nuko ajyukangwa n'abakinnyi batarajya mu kibuga rero ndaza ariko izo nazo zirayibwira ati n'ubundi ibyo turabimenyereye byahanze y'u Rwanda kuva na kera yarabaguraga
Jahanze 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 jahanze. Ati twebwe utwigirizaho nkana jahanze wakubise. Atesaho hanze nibikwangira uzakomeza ariko icyo twakwifuza. Nibinanga ejo bundi nijya gukikaba yatsindwa nka 4 cyangwa 5. Ntwongere gucenga. Nusenye. Eh cyane rwose. Yarondase yabwiraga n'umwaka ushize. Izakomeza igure n'abandi. Ubwo batandatu umwaka utanuke nakongera musanga bo barashaje. Izagure n'abandi ariko gure nabandi ariko n'umwambo nabo bagiye muri politiko bango tugure batoya abafite imyaka mito inahahire n'izindi no mutoza ahabwa gihe kinini inahahire n'izindi ngo sabe wahaye bihe kinini wa muntu we bashajeje kuzagusiga nka Petrovic avuga ati izo kona nazanyu nigiye izakomeza ibikore ariko inahahire n'ingo baturanye uko nikomeza gukira yonyine n'ubundi izazivuganira aho ntacyo bizanye nyine nange ndabwayisa nibanze kuvugira ubuvugizi kuri ayi Kigali na Kiyovu izakorera ubuvugizi za reyo ingo baturanye kuko nubundi nikomeza kuba gutura yonyine ikize kuko ni muri basket bavugira patriote nayo ikazamuka na rege ikazamuka rege ikazamuka bakina bonyine kipe rwose ahari kandi a challenging uravuga utaba abakinyaperi yabizanye championat kipe zarya byinshi ariko igasanga nayo ntakikuramo mu kijyanye no gukompeta none si iyo nta muntu kina nawe nubundi birangira nawe yigeze kuba kubafite competition iri hejuru nubundi bakurushije baragukanda da ubwo rero piramide ziba zirekereje ubudefanseri ubwo ziba zarahukuye na zazamareke zigahura na arahiri zigahura n'izindi zikomeye ziwabo none wowe waragiye uhura nayo magaju ukisasira wahura na rayo ukisasira wahura bya 2022 biza Etoile de l'Est ukagira ngo urakomeye ejo wahura na Maranati kakugaragura kakugaragura rwose ni Maranati muri Togo apere rwo nibyo reka dutegereza abo bakinyu tubwira bashaka kuhagera muri iyi nanjye ndimo nayiga uyu munsi nahize yize ariko abantu bose bagiye muri kampeyini niyo kujya kwamamaza rwose amakuru nahize ubwo rero apere nibyo tujye mu nzove tujye muri Rayon Sport na iracyaganira umunsi ku bundi nzove na kasa mutwe noneho kagezeyo ariko rero mu nzove cyangwa mutangazaje niwe utiye tugiye gutangira ntacyo bitwaye nawe watubwiye ejo twavugaga ko hari transferi y'uwitwa Faustin Usengimana ntabwo yakozwe ariko namaze gukurura ko ntabwo abantu bamuvugaho rumwe hari umuntu uri kumuhihibikanira akomeza bicengezamo ubuyobozi ariko abandi batari ko si Faustin uramujyana hehe kwari mangara agari Faustin yari kuyunga nako ni Faustin Usengimana bati uyu muntu uramujyana hehe mwamuretse mugashaka undi mukinyi ko ubwo aheruka gukina bwo twaheruka kumubona kina hano mu Rwanda Faustin yo bushakira amafoto yuwitwa Osaliwe ndetse n'uwitwa Prince urumva bati Osaliwe eh arashaka kumugarura se urasekura urumva ubwo abandi bakamuhihibikanira bakashaka kumuzana abo bahibikana rero uretse kwa Usengimana Faustin no hagati mu kibuga bari kujyamo kubidurumanganya cyo ngomba kubashaka kandi umunsi umwe nzabagwaho nzabatangaza yego abantu ngo bari kudurumbanya ngo rukundo ntagurwe ngo bakaba bafite ngo undi ngo muri bumamuru hajya ni ya yindi burundi bumamuru ngo bumamuru ngo bashaka kuzana wo muri bumamuru bandi batise ko rukundo twamubonye kuba kina mu magaju burya magaju uziko magaju ariko ashobora gukina na bumamuru bakagigira erega zira kipe z'u Burundi nta birenze nta ntago zibikompo uretse nk'iba yatwaye igikombe gusa izindi biba biri aho ngaho ubwo rero bakasa n'abashaka kunegirija ibya rukundo bakimiriza imbere ngo ibyo wowe muri bumamuru ubwo urumva ni nka bya bindi by'u Rwanda wowe muri bumamuru abafite nk'umuhanzi abo bantu sari bandi kandi kugura ko ubwo ntarabo mu ishyamba se oya ya haba indani mu ikipe ibimenyetso none se reka mubaze ko muri reya abagura atari benshi ibyo akubwira none itasi atamukoresha penaliti abari mu kuzana uwo muri bumamuru urumva baravuga bati ndagira ngo muhe abana amakuru yuzuye ntabwo mukoresha penaliti se ngo ntabwo amazina n'ibice byose ntabwo byamuzanye atari ibyo byamuzanye ariko baravuga bati uyo nguwe wa nuza uyu rukundo arahenze kurusha uyu nguyu urangije amasezerano muri bumamuru sibyo ati tumubonye ntago yajya munsi ejo miliyoni za mutwarwaho ni miliyoni 10 cyangwa 12 sibyo ariko uyu nguyu nibijyamo n'iby'amagaju
bishobora kuza kuzamuka bikajya muri 2020 cyangwa se kanarenza kuko yamaze kugaragara ari umuntu umaze kugaragara mu Rwanda. Abo rero bari baravuga ati uyo kafitemo na urabizi ari buryo Rayon Sports igiramo nakantu ko gukunda abantu babazahirwa cyane ati ufitemo na karaso kakizahirwa karyoshye umupira hanyuma icyo amajyari yabakoreye kuki badasubiye bitekereza nyuma rero yamaze kugura urumva akaba rero kandi majyari wazaje ari yawe yavuye aho ngaho we yavuye muri Bumamuru urumva akaba rero abantu bari mu gupushinga ahubwo ati uyu wa Bumamuru niwe mwiza niwe mwiza ariko ngo akaba babandi nyine babazi gukoresha komisiyo kuko Rukundo ntagaza kurya kuri ba bantu b'abakomisiyoneri b'u Burundi rero ndasi yavugaga Rukundo yarayaruma arayaruma we namagaje namagaje nayaruma imbumbe yayo we yawe ndabaganiriraho nuko camuzanye sibyo ariko nta wundi nta wundi nta mukomisiyoneri hagati yabo uri hano ni namagaje ni Rukundo na Rayon Sports ariko abakomisiyoneri babandi bakavuga bakavuga ati wowe ukora transferi muri reyo umupushingiye akinjira urumva muri zo 12 cyagenda gutya byaringanya gutya arawuzi se yitwa nde yitwa nde uwo mukinyi wundi babaza papa utamu mukinyi niwe mwana ataka yitwa nde icyo nacyo ndasi niba mukandagiye jewe icyo namwumvise zakizira ariko ni musi abayawuzi ahendutse ngo yakini ikipe y'igihugu niba ngo nibaye ngo yaratangiye ku mukino uze kongera insomere wenda bakinye cyagiye tuze kureba ko match ejo muri reka mbaze umunywanyi papa utamu cyangwa se ariko hagati utaragera kuba niba wuzi cyangwa atawuzi hari akantu nashaka kuzurizaho Deni urabyibuka Rishari Bazombwa ashaka kuza muri reyo bikarangira atagiye muri reyo agiye muri Rwamagana nabwo oya Rishari Bazombwa eh Bazombwa wacyo cyaje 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 uburyo kirongozi kirongozi Bazombwa uburyo ki yananiranye muri reyo yananiranye muri sport harimo abakomisiyoneri nuko nanone harimo na Bedelega n'ibyo rero bakajya kubapfurika umunyemvune yego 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 urakora bapfuritse umunyemvune ari we majyariwa sibyo maze abedi bamucurikira hirya mwohereza kwa polisi bazamura ibiciro uyu kirongozi Rayon Sports ati tubonye umuwinga mwiza baramucurika acurika mbaza ko Kiyovu Sports ijemo na polisi bizi ko igiye kujyamo nuko byahabuze hagato ya kumuta wa nyuma polisi bavuga ati twari kuri ibifaranga bingana gutyo byose none rero Faustinho ni wowe tujya twicara ahangaha tugasesengura tutari ko umukinnyi wabonye atsinda ibitego atanga assist muri iyo champion ya mu ikipe nka utari ikipe nka Apple Core Scouting ya ugereyo hakiri ya buretse gato buretse rero ndasabaze twumve yego Nundu tarabona ngo nuko wenda turutse muri Bumamuru niki statistique ze bigoranye ko uzifite mu buryo buhagije cyoye mupira statistique wazibona wahitamo uwe njewe ndamutse mbwiwe kuwo mukinyi ari umuhanga nkanagenda nkabireba nkareba ibyo yakoze muri champion y'u Burundi sindamenye izina rye nkasanga n'umukinnyi mwiza ufite imibare imuvugira ukinira ikipe y'igihugu match z'iyi minsi zigira ama video Rayon Sports ifite abantu b'abahanga mu mupira uretse gato na Swadi Bumamuru tubona ba Bumamuru yego biratworohe Swadi ikipe y'igihugu yahamagawe uze gushaka no kwantuza bari muri attack namubonye bamwita ngo Erdinho papa utamu aramumpa ine izina rye ni Erdinho neza uretse gato nze nibyo bakunze kwandika oyamubwira izina rye bwite reka nyirebe Burundi na Kenya yarakinnye n'abanje uyi minsi tuvuga wa polisi iyi minsi video zirahari niba uwo mukinyi ari umuhanga n'abantu b'u Burundi bakabyemeza abantu umuhanga wamugura none se kirongozi niyo yavuye Burundi mukono ni mukonora Erdinho mukono ariko uze kudushakira nyine nawe udushakira kuko ibya Rukundo byo turabifite byo uremera ko tukunda ibitego 12 na assist 8 yego none mukono niba ari mukondo niba ari muki mukono amwita mukono Erdinho akina ku 10 nyine urumva niwe waje muri competition ibyo ufite bye ni bihe ushobora guhita utuzanira kuko twebwe bya Rukundo turi kubivuga kuvuga ngo bamukuye mu magaju si igitangaza umukinnyi wakuye mu magaju ni nk'uwo wakura muri Bumamuru kuko Bumamuru jagari yatwaye igikombe arugari mu mamuri yatwaye igikombe na kare kare nsho uze kure mu mwanya wayo yari nuwakuri ni vitaro yosha kuba ni mu wa gatanu gutyo uze kure mu mwanya wayo rwose nuwakuri yego ariko nyine nkuko
nkuko rukundo naho turi kuvuga ko ari umukinnyi mwiza mu Magaju naho wenda nka yisabigira Imana batsinze ibitego naho wazi cyuko byashikire ibyo Burundi byo baranabiguriye urebye nabi bantu mu gupfurika kwa muzana ariko no rukundo aturutse Burundi ntagitse ibyo namaze kugaragara namaze kugaragara kirongozi se yavuye kirongozi yavuye Abedi yavuye he twa turi kureba ibyo yakoze muri Rwanda Kigali tukaba tumuzi niwe tujakurira uyu mukinnyi niba ari umuhanga abantu barabonye karitseze oya buretse se ubuhanga ntawo tumuhakanye ariko twebwe turi kuvuga uwo wabonye n'uwutarabona uwo wakwishimira oya uwo wabonye se arabahanga bamureba none se muri agent ubuyo waje muri aperi kwa mwemewe waramubonye umukinnyi umukinnyi abahanga Rayon Sports yakoze scouting imaze iminsi imukurikirana nuko tuvanga aperi yagiye mu kwa kane kurangiza ese abagenzi bire baje baje ku komisiyo hari video ko natwe gugwa ari kibereyeho yego wamwanditsemo ukatureba niba ari byo koko yafashije mu mamuro iyi match ya Kenya yarayirimo hagati mu kibuga yakinaga hagati ari kumwe na Gaheri Bigirimana ari babiri ibyo byo imbere ye hari Abedi hari Liyongora na Kanakema ibyo bitwaye kuko ni kipe y'uburyo y'Uburundi kwijyamo nabyo igwe cy'umunana ariko ko Abedi ni bararimo namanu yakiniraga ikipe y'Uburundi igwe cy'umunana yakinye hagati ntacyo bitwaye ibyo ngibyo namanu yakiniraga ikipe y'Uburundi turebere udustatistike two muri club oya wivuga ngo manu yakiniye Uburundi nkuko n'abakirongozi bakiniye Uburundi kandi bitwaye neza muri champion wivuga wa floppings oya turebere udustatistike twe muri club nibyo nari nkubwiye ndi nazi baje arimo arazinyandikira arimo aratypinga arimo aratypinga azirimo cyane niba nawe atari umubwire niba uyu mukinyi ari umuhanga Dore mwereke niba uyu mukinyi ari umuhanga kandi nanjye ndahamagara niba uyu mukinyi ari umuhanga wabuzwa n'iki kumugura ngo nuko avuye i Burundi kandi twarabonye ingero z'abahavuye beza uri hehe Rukundo Abdurahman niba ahenze umukinyi Rayon Sports isigare muri ibyo bya Mukono ejo bundi tuzabe tuyishakira amafoto ariko ifoto inde papa utamu ntabwo yayibura ariho kuri interineti arimo arandika ari bizi arimo aramanura imibare wowe ivana aho ngaho wishyira uhereze oya jewe reka nkubwire muri aba bose burya na Rukundo sinkubeshye ntabwo ari umukinnyi w'icyatwa udasanzwe uvuga ngo Rayon Sports igiye kugura umukinnyi uri bunashe amadura abafana ni umukinnyi w'Amagaju nyine uvuye mu ikipe ya Kangahe buretse gato ushobora kuba yahenda ikipe wenda ikipe ikareba n'amikoro uko ahagaze cyangwa si ngiye kuvuga ngo ndafata uruhande rw'umukinnyi umwe afite n'imibare myiza rwose ndanamwifuza agenda avuga ni Rayon Sports imuguze ni umukinnyi twabonye muri shampiyona ariko niba uyu murundi Eridino abamurebye barabonye afite ubuhanga Rayon Sports yarashyizeho akanama k'abayifasha mu kugura bazi umupira bo iyo yahisemo ikicara ikareba ku meza ikareba ibyo abasaba amafaranga bakareba muri burya ukontura byinshi ukareba iyo disipurine ese ntazaza ngo abe nka majariwa cyangwa se ntafite ibivune cyangwa se sinja uro bashaka kumurya makabari n'umuswa ibyo byose bishyire ku meza ikipe iri muri Mercato irambagiza abakinnyi benshi navuga ntiyahitamo Majariwa nawe yarayikiniraga yitwaga ko ayikinira ntiyakinye neza se Majariwa igihe yakinye ntiyakinye neza nta mukinnyi wo hagati hano mu Rwanda wanganyaga na Majariwa niba yaranakize azagaruka muri Rayon Sports yongera akine oya wowe turebere papa utamu ntabwo yakwandikiye wa uretse ko arije yanabihimba wa mugani wa mutangazaje niba arimo bamuhibikanira agaturitsaho ibintu biraho none si ikibazo ufite ni ikere wunida kuba avuye i Burundi ni ikibazo si ikibazo kirongozi yavuye i Burundi ikibazo nuko ntawe ese kuki ugera kuri bamwe kubera Rayon Sports abakinnyi bagiye bayihira erega igihugu cyose none se wunida uyu munyasenegali wa Penias akaba flop Penias ariko amunanira apo muse yavuye uretse kuvugira hejuru gabanyaho gatoya Rayon Sports abakinnyi bagiye bayihira nabiguze mu gihugu Abarundi Ntori Mwengo waje avuye hano ni wa Shabarara w'Amagaju banza umenye ngo adakoboko Karebu yavuye he yaje kumenyera yamenyere shampiyona ryari Cedric yavuye he yamenyere shampiyona ryari yamenyere shampiyona ryari Cedric yakoze iki muri Rayon yamenyere shampiyona ryari ufite ikibazo gikomeye Cedric yavuye i Burundi yamenyere shampiyona ryari Karebu yavuye i Burundi Piero yavuye i Burundi ariko none turi mu biki Piero yavuye hanze umunsi yavuye muri Nigeria umunsi uyu muntu wawe sinzi ikibazo mufite oya gisu wanje cyase na ina muzi mwe mu muzi bagiye niba shoboye ibyo bintu uzabisobanurira abantu uyu rukundo muguze we ntiyaba flop
ariko nibuze wajye ugendera uti ugendera igise ntaraho namubonye aka ntabyo ubuse osaruzanye ntiyakinye muri champion y'urwanda ntibamuguze muri bugesera kina neza ubone turamugeraho buretse gato oya buretse gato ntiyavuye muri bugesera kina neza ntiyaje muri leyo bikanga yari yarashize yari yarapfunitse usariwe twa tubizi ko bamupfuritse leyo sport ari kubeshya ntuza fidele wowe uwo muntu wawe yaguhaye two tuntu se ko two utatu tubwire ntabwo nitegeko ngo mushyireho itegeko oya jye na ruhande ndiho umukinnyi nimwe mumuzanye niba ashoboye Rayon Sport ifite uko yicara ikareba transfer uyu mukinnyi w'amagaju nawe si igitangaza Rayon Sport nibibona ari ifite n'amafaranga impamvu itagura uw'amagaju nuko nta mafaranga irabona baraganiriye iranamushima natwe turamuzi ariko nibibona ibonye undi w'amafaranga unashoboye ashoboye niba adashoboye niba mugura abantu baramutse barankoresheje ikosa nkuko bari koresheje Rayon Sport muri izo transfer zavaga Burundi mu mwaka washize twavugaga by'umwihariko harimo n'izo za Bumamuru abo bakinnyi babaga bavuyemo bikagaragara ko hari ibisambo byaje gukirimo ni gute wakwemera ko byongera bikaza kukwiba kandi warabibonye ko bavuga ko ibuye ryabonetse riba ritakisha isuka ni gute wakwemera ko ibuye ibyo bisambo uvuga ni nabyo byazanye ba kirongozi jereka nkoreshe niyo mvugo ni nabyo bya ba nyirabeti oya muri transfert bijyana nayo ufite niba Rayon Sport ifite amake Rayon Sport ntabwo yari ifite ayo kugura beti tuvugisha ukuri ariko hari ayo yari ifite bakongera bagasubirayo bakongera kubabwira ibindi ariko niko manu nawe yaje barabanguye ikipe y'igihugu ngo iki urumva ibyo bintu urimo ni ibintu ubundi Rayon Sport ifite amafaranga irayafite nzige kugura rukundo kandi mushaka abantu bari kuyiyobya se ntabwo turi kuba kubwira nawe niba ashoboye niba udashoboye nimureke ubwo igiye kongera kuzana ngo uyu nguyu ngo niwe make ngo kubera ko turi mu muhengo ya gaya ngo ni iki ngo rukundo mukono eli eridino aratubonye ahari aya ntabwo yatsinze ibitego bibiri ntazarama kabisa yatsinze ibitego bibiri aya ntazo yama erega statistike zo muri aya marigi yacu biragora imyaka 24 mace zingahera na kane ikipe y'igihugu igaragaramo gusa nta shampiyona agaragara oya statistike z'iwacu ziragoye ubusa uwakubaza statistike za Ruboneka urazifite Leonida umukinnyi witwaye neza ariko ugiye wandikamo harya wajya kabiragoye ibyo iwacu biba bigoye so jyewe icyo nemera niba Rayon Sport ifite akanama yakizo siko batubwira bicare barebe bavuge batese muri aba bakinnyi ubundi twe dufite angahe uw'amagaju ari hariya nturamugura Rayon Sport nibi yafite nimugure nijye no abo ibabwiye tuwo ngo ntidushaka no kumumenya ariko niba ashoboye abasaba amafaranga make nabwo bamugura bijyanye n'amikoro Rayon Sport ifite nge niyo pozisiyo ndimo nashatse n'ifoto niba reyo ifite make ivuga tamagaju azaduhenda nigure nyine uwayo ifite udafite arya nk'umurwayi ibyo byaba ari ukugura nka kwa kundi n'ubundi isanzwe igura mbese ko yagendaga igura ba make ukavuga ngo uti Rayon Sport mwaguze umukinnyi mwiza mukareba uburyo mwiyubaka inama ajya nayigira uyu mukinnyi w'amagaju arahari niba Rayon Sport ifite amafaranga nimwishyure ariko niba ntayo nirebe uwundi wayifite niba iyafite se niyo reyo yariterega oya ishobora kuba iyafite ikavuga iti abandi bakagera bavuga ati ariko rero Rayon Sport cyangwa se abo bantu bayo bati wisesagura bati urukundo wabona n'uyu nguyu ati niwe wa make ariko bitaturutse ku bushobozi byaturutse kuri byanyu twakubwiraga bya polisi none se ubu se Rayon Sport ifite abantu barebye rukundo baramuzi reyo yaramushimye niba reyo aka kanya ifite amafaranga nimugure ntahari se ariko se nanjye reka nkubaze wagize ngo apere mu mabuze umwanya yari yagezeho wa munani yego n'amagaju saa ya mbere ariko rero njye nahitamo ubunabonye kandi wa mugana na shampiyona zitandukanye urumva njyewe icyo nkubwira Faustino aba bantu ntibagura umukinnyi mwiza bari kuvuga ngo uyu nguyu ngo avuye muri Bumamuru ngo araduca makeya ngo niki umukinnyi mwiza niwe uza akagira icyo akumarira nanjye nicyo cyifuzo rwose naho ubundi niba ari aba make nanjye ugira ngo aka kanya turi kuvuga ngo Rayon Sport yasinyishije rukundo se ntabwo byaba biryoshye ariko biragaragara ko nta mafaranga ifite ntabwo se yagenewe uyu nguyu we aba ari make wese yajya munsi ya miliyoni 10 ariko gura umukinnyi uzi warebye urumva rukundo niba ataramazwa mu kipe rwose najya mu ikipe ikomeye nka Rayon nanjye turi kumwe ijana ku rindi uyu rukundo n'abareyo baramutegereje ndakubaza umuntu ugira gutya akitunatuna agasekuramo ku furesha eshatu akongera akiyungunganya agatsinda n'ibindi bitego nk'aho ngaho ninde utamwifuza
kubita assist niba ari 8 ramo mu batsinda ibitego ubwo koko uwo mukinyi ntago ubwo wamaze kumusoba ahubwe cyane nini none zo kibiri mubiki nimugure nyine mukoni mwihorere mukoni mwihorere kubita mukoko nibi vita amafaranga nange nibi vita amafaranga ariko ntaje mu bigaragara ntaje oya ndavuga akakanya akayizayabona izayabona akakanya ntabwo wenda bari muri position buryo hari giye abantu tubeshye ibintu uretse gato rewe nita hari ibintu tuvuga buretse gato ibi ni ibintu twese tubona ku mukinyi yitwaye neza muri champion tukarenga ngo Jean Fidel ngo abamugira inama ngo baramubeshye kandi nawe yarebye champion byanze kunza uyu mukinyi aramubona naba di Rwanda badirie ba nde ba migambi baje gusupportinga nabo bangaboro bene bakugwa tuyu munyu umukinyi ugaragara muri champion aragaragara Rayon Sport yakotana nkuko twabivuze ejo mundi nijya n'umukinyi umwe kuwundi uyimugura ivuga iti dupfundi mvuze ibifunsi tuguriye umukinyi w'amagaju yitwaye neza ariko niba bagerageje bakareba bati ntayo dufite baraguru wa makenye uwa make hanyuma umusaruro uzaba ari muke Burundi baratwiboneye bazajya bamagara mu kimwe cy'ipe y'igihugu Burundi batavuga ngo najye mu Rwanda leta muhifara muri ko bazajya bashobora no kumuhamagara bajya bikorera ari turufa ari ugiye kumucuruza yego raba make ndabize ni umucuruza n'ubwo se wazanye ntuza se wazanye mama none se ubu si wowe tubwiye ngo banuza ba Rafael Saru twagiye kuri Rafael Saru ubwo nabo ni umu agent w'umurundi oya sawa twagiye komeza ikipe urumva ikipe ntabwo ihagaze neza mu mikoro nyuma yuko Rafael Saru ndetse n'uwitwa Prince Buregeya bakinye neza kumumena mu gikombe cya gato ubwo nabwo vuga ati ba agent bari kuyobya reyo cy'agaciro aba nabo basubiye ku isoko rya Rayon Sport bajya bayasaba ntabwo ari ukugaruka muri Rayon Sport wenda bikubwira basubiye ku isoko rya Rayon ndumva ntaho yaba Rayon Sport idatandukaniye nizo itagize aho itandukaniye nizo Prince Buregeya wenda ndanabagenti abagenti bo muri Nigeria yes abo baravugwa rwose ko nabo bashobora kurangizanya na Rayon Sport bashobora kumuha umwaka umwe Misaruba gahabwa umwaka umwe none se umuntu wari waramwanze warajugunye iyo ngiyo nawe ubibona ko nubona akigenda urongi ugiye kumwiruka inyuma ngo nuko yakiriye cyane ndazo umuntu nabwo arya intoryi ayo ko inyama bazicuruza kuri busheri ngo yangwa tsinzi igitego cyiza ngo rengwe la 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 ehana mu bintu bitabara ariko none ariko ubwo ngarutse inyuma kuri Mangara yego ngo ari umuntu wiyandayanze ngo yakumureba izahiza 11 z'igitondo niba yarakinaga ntumbaze ngo aravuga ati uyu mukinyi ngo arakomeye ngo yarakomeye cyane kurusha uko yarakomeye ngo ararenze cyane urwego rwarazamutse ku rwego rwa kera rwa rumeze ariko umupira rwose rero uranshimisha cyane rwose ngo ku buryo afite amanota icumi harya kera baryaga batukota bati ni 8 ku icumi ngo afite icumi ku icumi ngo rero nawe rwose ubwo nawe nyine nawe n'umwe mu bakinnyi nyine nabo batangiye gushakishwa muri Rayon Sport ubwo niba ibya Mangara mugani wawe Faustin birimo kugenda byanga batangiye kureba niba Prince nawe atakwerekezamo akaba yajya gufasha ino kipe ya Rayon Sport ubwo nanone usaruwe nawe niko kongera gukomanga imiryango ariko nkabanza kureba wazanye Richard usarura mujyana niko oya sarwe ntabwo ari gukora kandi ari mu bakinnyi ngo umuto perezida yishimiye cyane kandi yari yawurebye mwereka amafoto ahicaye nzaba ndeba